navuga ngo ni iki kisha umwana wanjye mbwira Imana ngo iki nicyo gitangaza wambwiye umwana ndamusengera mpamagara bari inshuti n'abanyamasengesho twasenganaga baranywena turabasuhuje nanone kandi abantu bakurikira ibiganiro byacu twongeye kubasuhuza nanone rero nk'uko mubibona ni bwa buhamya tugikomeje turi kumwe na mwene data akomeje atubwira urugendo rwe kugira ngo rufashe abakurikira ibiganiro byacu rero ibi biganiro ndahamya neza yuko umuntu wabikurikiye neza ubugingo bwe bwarahembutse wibyihererana fata ubu biganiro byacu ugende ubisangize abandi bantu nabo babikurikire ukore like ukore subscribe kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze kwaguka nawe ubigizemo uruhare rero tugiye gutangirana n'umukozi w'Imana nk'uko mubimenyereye abantu badukurikiye atangira asenga Imana noneho agakomerezaho avuga ubuhamya bwiwe ni karibu umukozi w'Imana urakoze cyane Imana y'amahoro ibahe umugisha reka twongere dusenge kuko umwanzi we abari hafi yacu azerera kugira ngo abashe kuturiganya reka dusenge mu izina rya Yesu Imana turagushimye uracyari ya Mana ivuga bikaba wategeka bigakomera uracyari ibyiringiro by'abakwizera uracyari Imana yacu kuva mu gitondogeza kuri amasaha uri mu ruhande rwacu kandi twakubonye batangiranye natwe Mana yacu none muri amasaha uracyari kumwe natwe tuvuye muri pause komeza kutugirira neza imbaraga z'ijuru zikomeze kubana natwe maraso y'igiciro yongera tubonekeho imbabazi zongere zitubonekeho kandi mwuka wera nakeceke mu ruhande rwacu akomeze kudufasha muri gahunda urakoze Imana kubikoze amina murakoze cyane turagarutse tuje kubabwira subiye inyuma gatoya hari byo ntari nabashije kubabwira tugitangira ubu buhamya hariho abantu bashaka kwibaza ngo mbese ko yasize abana ko yasize umwana yaje kumugeraho ate aho niho ngiye kongera gutangirira umwana rero nkiba igisenyo ahantu bita mu gitarako aho natangiriye umurimo w'Imana naje kubona mama bacuruza bita bacyoracyora bajya Kongo abo nibo nohereje mu rugo bahita bagenda bazana umwana umwana dutangirana ubwo buzima na n'uyu munsi turi kumwe mu mujyi wa Kigali Imana itugirire neza rero Imana ni nziza kandi Imana irashoboye iracyari ya Mana ivuga bikaba yategeka bigakomera nibyiringiro by'abayizera nahagaze mbabwira ngo abantu bubatse bafite ibibazo cyangwa se abatari bubaka bari guhura n'intambara zitwa amazina badafite nibakomere Mana yacu iracyari ya Mana iracyavuga bikaba yategeka bigakomera nababwira ngo ya yindi yandengeye uyu munsi nkaba nitwa umudamu umugabo nawe yabasha kukurengera nawe yabasha kugutabara haraho yakuvana hari naho yagushitsa murakoze cyane rero kini cyagukurikizaho harabandi bibazaga ngo mbese none amafaranga byagenze gute yasigaye gute byagenze gute ndashaka kubabwira kuri icyo kibazo cy'amafaranga amafaranga nasize kuri konti muri urwo rwego rero nahuye n'ikibazo nkimara kugera muri iryo shamba nahuye n'ibigeragezo bikomeye na nibagiwe aho ngaho kubabwira nahuye n'ikibazo kitoroshe najya gutekereza numva ko ngomba gusubira mu rugo nkajya gufata ayo mafaranga ariko najya guhura n'ikibazo kitoroshe najya guhura n'impanuka ariko iyo mpanuka nahuye nayo naye nateganije ko ngiye gusubirayo nkafata amafaranga nkaza wenda ayo mafaranga akabasha kumfasha kugura inzu cyangwa se nkayakoresha mu bundi buzima ariko ngakomeza gukorera Imana ibyo njyewe natekerezaga si ibyo Imana yatekerezaga iyo yari ifite procedure yayo cyangwa se yari ifite umugambi wayo kugira ngo yari yumvaga ko ari inyungu zayo ndimo rero ntabwo yanyemereye kugira ngo subireyo nabipanze ndagenda umuhanuzi wa mbere araza mu gitondo nabipanze narangije kwitegura ngo ngende araza arambwira ngo Imana iramubwiye ngo ne kugenda Imana izangarurira ibyo nataye iyo ngiyo namubwira ni wowe uri mu buzima bubi reba ubuzima bwawe urebe n'ubwanjye ko bumeze kimwe naho mwana imva imbere kuko numvaga ndi mu buzima bwo kwiheba numvaga nta buzima buriho nuko rero ndagenda ngira nyabugogo ngeze nyabugogo noneho ninjiye mu modoka muri kwaster nari maze gukatisha tike nziko ngiye ariko ndi bugaruke niyo wari umugambi wanjye ariko Imana yabonaga ko wenda shobora kugerayo
nkafata ayo mafaranga sinshobore kugaruka cyangwa se nayafata hingira muzindi gahunda iby'Imana nkaba ndabiretse mana rero kuko ari mfite umugambi ukomeye naragiye ngeze nyabugogo ndagenda nkatishitike ndangije kugira muri kwasteri ndicaye neza nani nice ku ntebe y'inyuma ngiye kubona mbona umukozi w'Imana araje ari yambaye costume nziza yari yambaye nabonaga ari ikanzu y'umweru araza asangaho narindi muri kwasteri arambwira ati rero Imana irambwiye ngo we kugenda subira mu rugo Imana irambwiye ngo subira mu rugo kuko abantu bari muri iyi modoka ngiye kubateza akaga nitamubwira ntumva rero weho reba ukuntu wambaye urasa neza reba ubuzima bwanjye ukuntu bumeze njyewe ngiye gutwara amafaranga yanjye iyo mana genda uyimbwirire ikugirira neza ikakwambika neza nanjye zingirire neza nanjye nkomeze umurimo wayo nuko rero umupapa yahise asohoka nanjye ndagenda tugeze ahantu bita muri buranga dukubitana n'imodoka yari yuzuye amabuye y'ikamyo ibikubisa imodoka abantu cumi baba barapfuye ako kanya nanjye ninjira munsi y'imodoka Imana isanga murambwira ngo urareba ibintu bibaye ndavuga ngo ndabibona ndambwira ngo mbese urakomeje kugenda cyangwa usubiye Kigali mu murimo wanjye ndabibwira ngo Imana ndemeye ako kanya bahise bahamagaza ambulance twari intumbi natwe baradutwara tujya mu bitaro seashikana amaze y'amezi atandatu ntunzwe n'abantu ntazi Imana yoherezaga umuntu wo kumbaho mu gitondo akankorera amasuku nimugoroba agataha hakazundi mamuri ubwo buzima amezi atandatu ararangira kuguru kwari kumanitse hejuru n'ibimenyetso birahari kuguru kuranyunyutse noneho igihe kigeze mba ndakize mbavuye mu bitaro Imana irambwira ngumva rero kubera ubuginga bwawe ndagusubiza ishiru nahise nongera gusubira muri rya shamba navuyemo subiramo marama meza atatu ayo meza atatu nyamazemo nahise nsohokamo noneho nkomeza umurimo w'Imana ndemera cyabugufi mbana n'Imana bityo kugeza n'uyu munsi kugeza n'aya magingo ndimo ndakorera Imana nta kibazo gihari nubwo intambara zihari ntago zibura ntago twavuga ngo ni amahoro ijana ku ijana muri uru rugendo nta mahoro ijana ku ijana wabona ariko ndashima Imana aho igejeje ikora ndayishimiye ni ukuri Imana y'amahoro nihabwa icyubahiro nashaka kuvuga ngo iki nashaka kukubwira ngo umvire umwuka w'Imana aho kugira ngo umvire amajwi y'abantu abantu nacyo babasha kukugezaho Imana niba yaraguhamagaye hagara muri ubwo bubasha gendana n'Imana neza kora ibyo Imana ishaka umvire ijwi ry'Imana kuko nutumvira ijwi ry'Imana nyuma yaho hari akaga gakomeye ndetse ibyago n'amakuba nabyo birahari ndetse n'urupfu rurahari rero iyo nza kumvira Imana ntabwo abo bantu baba barapfuye nta nubwo nanjye Imana naragiye mu bitaro kutumvira Imana niko kwanteje ibyo bibazo kugeza n'uyu munsi kuguru kwanjye gufite ikibazo ariko ndashima Imana ko ngenda kutacitse ngo kuveho uyu munsi ndakorera Imana mfite amaguru yombi ndashaka kukubwira ngo weho uri kubwirwa ngo ukorere Imana ukanga Yesu afite ubushobozi bwose ashobora kuza akakubwira ati kora ibi wakwanga agakora ibyo ashaka ku buzima bwawe kandi ukabikora ku ngufu nk'uko yakubitanye na Yakobo akamubwira ngo mbese witwa nde agafata ku mutsi w'inyonga ry'itako rye impamvu yafashe ku nyonga ry'itako rye kwari kugira ngo Yakobo abashe kumva ko ari Imana ikiranye nawe haleluya ni Imana y'inyimbaraga Yakobo ntabwo yari kubona Imana Imana itafashe kuri iyo ki kuri iryo nyonga ryitako impamvu yarifasheho rero yamaze kumufataho yumva arababaye aravuga ati noneho manitse amaboko njyewe nemereye Imana kuyikorera nawe niko igiye kuza weho utumvira weho uri kumva amagambo y'Imana bakakubwiriza ubutumwa bwiza ugaca de gauche a droite Imana iraje ntabwo itinze ku buzima bwawe cyo nakwifuriza nuko wafata umwanzuro ugakorera Uwiteka nawe azaguhemba ntabwo Imana ihemba nabi Imana ihemba neza kandi hari byiringiro n'ukuri kubakoreye Imana udajarajara udafite ibyo urimo utavangavanga Imana izaguhemba ni Imana yo kwizerwa iyo twakurikiye ni Imana y'inyamaboko iyo twizeye ni Imana ishobora byose ndagutangariza ngo umvira Imana aho kumvira abana b'abantu Imana yo ifite umugambi mugari ku buzima bwawe ashobora kuri kubireba ukumva ko
Imana yagutaye, oya, ntabwo Imana yaguta. Igutaye ntabwo ukiriho. Ntabwo iba yarakurwaniye izo ntambara zose waciyemo. Abarozi barahagurutse ku buzima bwawe. Ibibazo birahaguruka ku buzima bwawe. Ariko Imana ibana nawe. Miryango yaragutaye, inshuti zikuvaho, umugabo araguta, abavandimwe baraguta, ariko Imana murabana. Ni iki kiguteye ubwoba? Korera Imana, ufite umugambi wo kuyikorera, nta zindi nyungu ufite, Imana izagutabara. Uyu munsi ndi mu bagore bari guhamya imbaraga z'Imana, kandi ndetse no gupfa, nabwiye Uwiteka ndavuga ngo Mana, aho wankuye niho hari hakomeye, wowe wankijije inzara, wowe wankijije ibyago, wowe wankijije impfu nyinshi, urakomeye, ntabwo nzakuvaho. Noneho nkajya mvuga ngo Mana, ubu rero mugiye ngezemo, njyewe ndabatangariza, igiye ngezemo njyewe Fabiola, ntabwo nava ku Mana, kubera ko nabonye ukuboko kw'Imana, nabonye abarozi bandoga, Imana ikansimbutsa, nabonye abantu bangenza, nabona Imana irantabara, mbona ibibazo bitandukanye, Yesu abana nanjye, arandengera, na n'uyu munsi ntabwo atuze ku buzima bwanjye, ndetse no ku buzima bw'urugo rwanjye, nabonye Imana ikuraho impanuka ku mutware, nabonye Imana ikuraho impfu ku bana banjye, narayibonye, nabonye Imana, nabonye gukomera kw'Imana, Imana yacu ni ishimwe, subiye inyuma gatoya, hari umwuzukuru wanjye mukuru yigeze nari mvuye masengesho y'iminsi itatu. Imana irambwira ngo nkoze igitangaza iwawe. Njyewe sinari nzi igitangaza, ibitangaza by'Imana biteye ubwoba biratandukanye. Irambwira ngo nkoze igitangaza, sinari nzi igitangaza ikoze, ndabyirengagiza. Ngo turaryama mbukeye mu gitondo, narigiye mu baturanyi, noneho ngarutse numva umwana ari mama wabo arimo arira. Arambwira ngo mama tebuka umwana arapfuye. Ndavuga se yishwe niki? Arambwira ati dore umwana yagagaye. Ninjiye mu cyumba sanga bamuryamishije aho ndyama, sanga umwana urufuzi rwaje, sanga umwana yapfuye nyine byarangiye. Navuga ngo niki kishe umwana wanjye? Mbwira Imana ngo iki nicyo gitangaza wambwiye. Umwana ndamusengera, mpamagara bari inshuti n'abanyamasengesho twasenganaga barankwena. Reka nkubwire, ushobora kuba uri mu kibazo, abo wagendanaga nabo cyangwa abo wizeraga, cyangwa imiryango wizeraga, bakaguterana. Ndashaka kukubwira ko Yesu we muri kumwe. Isaya ariyo yose wamuhamagara, Yesu yagutabara, Yesu yakurengera. Nanjye naramubonye, icyo gihe abantu bose bamvaho, mu mudugudu nari ntuyemo, barahaguruka, baza gushungera. Abo nahamagaraga ngo bamfashe gusenga, ahubwo nibo barushaga kunseka. Umwana ndamufata, nanirwa kumufata mu maboko kuko numvaga ndushye ibiro. Ngiye kubona mbona Imana izaniye umumotari. Kandi aho twari dutuye, nta nubwo abamotari bahacyaga, mbona umumotari araje. Ntabwo ngo nibiki bibaye hano, ndamubwira ngo umwana wanjye arapfuye, nari ndi kurira cyane. Fata umwana, yari umwana w'imyaka itandatu, nuko ndamuterura, arambwira ngo icara kuri moto. Ntabwo nzabyibagirwa, uwo munsi Imana yakoze igitangaza. Ni ahantu bita igasanze, niho yarambanye, nabaga mu kizu nacyo kimeze nk'igihangare kitagira ibyumba, kitagira iki, nuko nyine arambwira ati urira moto tugeze umwana kwa muganga bamuvure. Uwo munsi nabonye Imana, turagenda mfata umwana, abantu bacagaye aho ngaho kuri uwo musozi bareba ko ngiye gukorwa n'isoni, ariko ndashaka kugutangariza hejuru y'izo mbaraga zose zikurwanya hari imbaraga z'Imana. Nahise nurira moto, uwo motari ntabwo yanyishuje, tugeze mu nzira rwagati ahantu bavuga kwa Dubai. Uwo munsi wari umunsi wo kwa gatandatu, abantu bari mu muganda. Ngiye kubona mbona abantu bari bicaye aho gikundi barangije umuganda, hari nko mu masaa tanu, saa sita zibura. Nuko tugeze kuri abo bantu, umwana barahwereye neza. Mbwira motari, n'umwana arapfuye, nibirarangiye, niva kuri moto, duhagarare nsenge. Arambwira ati ntabwo twahagarara. Namubwira ntihagarara, mba nk'uyu mwana aho kuri moto. Ako kanya nari mfite umusirikare twabanaga, yari inshuti yanjye mu buryo bw'umwuka, naramusengeraga. Iyo yabaga afite ikibazo yari umuofisiye, ntabwo ucaga kumuvuga. Abarampamagaye, arambwira mukozi w'Ima uri he? Ndamubwira ni ndaha naha, ariko umwana wanjye arapfuye. Arambaza ngo mbese murahagana? Ndamubwira ni tugiye Ikinyinya. Arambwira ngo rero genda Ikinyinya, njyewe ndaje. Nta mituweli nari mfite, nta n'amafaranga, n'igiceri cy'atanu nari mfite. Nuko rero turagenda, tugeze ku bitaro, abantu batubonye uko twinjiye, abari bari aho bose barashungera, baraza abaganga, baraza babona umwana birarangiye, baramuterura bamushyira ku gatanda, bagerageza kumukorakora, umwana ntabwo yanyeganyegaga, mbona nanjye ko byarangiye. Haleluya!
aho birangiriye Yesu niho tangirira gukora aho birangiriye ku buzima bwawe weho ndi kubwira aya masaha aho uri kureba ko birangi niho Yesu aje gutangirira niho Yesu aje gukora imirimo n'ibitangaza niho aje kukurengerera niho aje guhindura amateka yawe niho aje kukugaburira niho aje kukwambika niho aje kubaka urugo rwawe niho aje gusenya ibyagusenyaga Haleluya Imana ni nyamaboko Imana nishoboye nuko umwana bamushyiraho ngaho batangira kumushyiraho imipimo umwana ntahumeka noneho umuganga waruhari nta nibyo yarashoboye hazundi muganga baramuhamagara ngushinzwe abana akiyagera ko kanya mbona araje muteye agashinge mbona umwana meze nkagaruye agaruse mu bwenge nta amafaranga nari mfite bambazaga mituweli nkababwira ngo na mituweli mfite bansaba amafaranga ababwira ni muganga nta kintu ufite ngire ubuntu ngiye kubona mbona wa musirikare angezeho abaraje timuvura umwana ngewe nta kibazo baramuvura umwana nasize ibihumbi 60 navanye mu maboko yanjye Imana irandwanirira gusenga nibwo buzima gusenga ni imibereho mwene data wewe ucitse intege ugatenteburika hejuru y'izo mbaraga hari imbaraga z'Imana hejuru y'ibikurwanya hari imbaraga z'Imana hejuru y'ibikugenza hari imbaraga z'Imana hejuru y'abadayimoni hari imbaraga z'Imana nashaka kugira ngo ugire ibyiringiro bigukomeza muri uru rugendo nukuri Imana izagutabara fa kuba gusa yaravuze ikakubwira ngo nzakurengera nzakurwanirira nzabana nawe mu byago no mu makuba nzakubera Imana iyo mana nagwe ibesha izabikora njye ubyo nkubwira narabibonye ntabwo ari amagambo nibyo niboneye hari ukuntu umuntu atanga ubuhamya agashyiraho na commentaire ariko njye wibi byarabaye narabyiboneye n'amaso yanjye ni njye we byabayeho ndashaka kukubwira ngo rero komera komera ongera ukomere ongera ugirira Imana icyizere Imana izaza ntabwo izaceceka kandi niza babandi bagukwenaga bazabona ko ari Imana wagize ute wasenze twagiye tunabona abandi Imana yagiriye neza yakoze ibitangaza ariko noneho iraje nawe ku buzima bwawe ihindura amateka yawe uvuga ngo iyi ni Imana nakurikiye wongera usubizwemo ibyiringiro rero murakoze ndumva deva ya CNMI otaye bin ni Imana yo kwizerwa ibindi tuzabiganira kwa kabiri Imana ibagirire neza data wa twese uri mu ijuru Imana y'imbaraga nyinshi Imana ifite kugira neza kwinshi mu biganza byawe turagushimiye Yesu uri Imana y'amahoro uri Imana itabura guserwa mu byago no mu makuba uri Imana ifite imbaraga nyinshi iyo uvuze biraba wategeka bigakomera uri byiringiro by'abakwizera leva enemy otaye binifo ndakubwira yewe wa mudamu wendi kureba la CNMI otaye binifo warivujije urwaye munda mu kiziba kinda byanga gukira uragenda uzenguruka no mu kinyarwanda biranga ndagutangariza ko Yesu akoze kuri ubwo burya kuri ubwo burwayi Yesu arakurengeye ndagutegetse wa mudayimoni we wambaraga mbiwe wewe wafashe uyu mudamu leva enemy otaye binifo ndagutegetse ngo rekura mu kiziba kinda ndagutegetse mu izina rya Yesu imbaraga zishima imbaraga zibohora imbaraga zikiza leva enemy doruteza ugutwi uri murambona la enemy otaye bin ndagutegetse wa muzimu we aka kamwanya ndategetse ngo rekura ubuzima bw'uyu mugore la si enemy otaye bin fo aho ananiriwe aho intege nkeya ze zigeze niho ukorera mana nanjye ndakeneye kumva ubuhamya bw'uyu muntu ko wamukijije bimenyekane ko dusenga Imana ifite imbaraga urakoze rero ngaho bana nawe komeze kumurinda komeze kumugirira neza mu izina rya Yesu urakoze kubaye mu ruhande rwacu ni mu izina rya Data n'Umwana w'Umwuka Wera amen.